Muhire murangije imyitozo ibanziriza umukino wa gicuti mu giye gukina n'ikipe y'igihugu ya Ethiopia wasanze bagenze baye bahagaze bate mu myitozo wakoreye Kigali iyi groupe urayibona ute kuri iyi mikino turimo twitegura mbere na mbere ndanza gushima Imana ko narabashije kwagira amahoro nasanze groupe ihagaze neza imeze neza ko ni groupe na gakintu kinini cyahindutse n'abakinnyi bake bahindutse muri groupe yari isanzwe ihamagarwa so kubwanya ko ari groupe imaze kumenyerana ihagaze neza so turi tayari ko gutanga ibishoboka byose kugira ngo tuduhe abanyarwanda ibyishimo so nibatumiza dushyigikire batube hafi kandi tuzakora ibishoboka byose kugira ngo bishime urimo uravuga ko dushobora kubona impinduka dushobora kubona ibyishimo twebwe abanyarwanda ubwo mvugiye abanyarwanda abandi ariko ntabwo byagiye bikunda mu bihe bishize nubwo mwari mwagerageje kuri match ya Mozambique na Senegal kwitwara neza aho bishoboka niki kiriho bitandukaniro kuri iyi nshuro kuki uyu munsi none abantu bakwiriye kugira icyizere ega umukinnyi iyo ukina make umunsi ku munsi ugenda wiyevodiwa ureba amakosa wakoze dufite abatoza beza dufite abatoza batwigisha bitewe na make tugiye gukina so amakosa twagiye dukora muri make zashize ndiza nzi ko tutazayasubira so batube hafi twe turi tayari nk'abakinnyi ko turaganira umunsi ku munsi so turabizeza ibyishimo hamwe n'Imana arashobora kuvuga ko urugendo rugoye ingendo z'indege ndende gushyiramo uyu mukino wa gicuti wa Ethiopia biraza kubafasha cyangwa biravunanye ahubwo igihe cyose match ya mikari bikeneye match ya mikari bikeneye kugira ngo umutuzo arebe ikipe afite uko abakinnyi bahagaze abakinnyi yamagaye uko bahagaze so kubona ko ari match nziza match zafasha abakinnyi kumenya urwego rw'abakinnyi afite so ntabwo ku bwanjye ari nziza cyane na rugendo rugoye twakoze ugiye izindi ngendo twagiye dukora mu gihe cyashize uru rugendo ntabwo rugoye so twe turi tayari nk'abakinnyi n'abandi bose bari tayari ahubwo icyo nababwira nk'uko nabivuze mbere bakomeza dushyigikire batube hafi kandi tuzakora ibishoboka byose.